Ubumenyi ni nk'umwambaro w'imbere. Ni ingenzi kuwambara, ariko si ngombwa kuwerekana. Niba izuba rivuga ko riruta ukwezi, iryo murireke ricane mu ijoro. Uko watungereza kure kose, burya igitonyanga cya nyuma kizagwa hafi y'ibirenge byawe. Ntugapfobye ubushobozi bw'abapfapfa mu gihe ari benshi. Mbere yo gukundana n'umupfakazi, ubanza umubaze icyishe umugabo we. Burya ngo amagambo araryoha, ariko ntasimbura ibyo kurya. Nta mahoro abaho hatabayeho kumvikana. Ikiraro gisanwa iyo hari uguye mu mugezi. Ubwenge ntibuzira rimwe mu ijoro rimwe. Uwaremewe gutegeka, uwo ntakeneye kurwana ngo abigereho. Utazi kubyina bavuga ko imbuga irimo amabuye. Aho uzicara mu busaza agaragazwa n'aho uhagaze mu busore. Ese umwana w'imbeba ni iki? Nawe ni imbeba. Amagambo y'abakuze burya ntafunga inzugi zose, ahitamo izikwiriye gufunguka. Uteruye agatebo k'amagi, uwo ntabyina. Ufata ku mpera imwe y'inkoni, uwo aba afashe n'indi mpera. Nta nzira ngufi ijya ku gasongero k'igiti cy'umukindo. Ubumenyi butagira ubwenge ni nk'amazi asandariye mu mucanga. Buriya ngo n'umubu ushobora gukomeretsa inzovu. Izuba ntirijya kuruhuka ritajyanye inkuru nshya. Ubugi bw'ishoka buribagirwa, ariko igiti cyakomeretse ntikibikora. Uko isanduku y'abapfuye yaba nziza kose, uko yaba itangaje kose, nta n'umwe yatera kwifuza gupfa. Utemera kumvira ntiyategeka. Ese iyo nta baswa baba bahari, ubwenge bwari kuba bumaze iki? Burya umwana w'ihene ntabuza nyina kujyanwa ku isoko. Inkende irya ubwatsi aho kurya imineke, burya iyo si inkende, ni ihene. Iyo umushumba atashye amahoro, umukamo uraryoha.